Sobanukirwa. Sobanukirwa ni ikiganiro mugezweho nanjye Jean D'amour Byiringiro, mbahaye ikaze mu kiganiro. Kuva kera tukivuka, abavukiye mu muryango wa gikristo cyangwa se Kristo, twavutse batwigisha kugira urukundo. Mu by'ukuri, nta gushidikanya, urukundo batwigishaga ni rumwe ruvugwa muri Bibiliya ku bayemera. Kuba wabona mugenzi wawe ukumva uramukunze, nk'uko bigiye kukugendekera wowe uri kunyumva. Reba neza uwo muntu mwicaranye iburyo n'ibumoso, naba akwitayeho cyangwa yumvise ibyo mvuze haruguru, nta kabuza mwembi mushobora kuba mugiye kumwenyura. Niba bikubayeho ukabona uwo warebye ntiyamwenyuye, ntibivuze ko atagukunda, ahubwo hari ibindi ari gutekereza, kuko ntabwo ari hafi aho ngaho. Nureba neza, ntabwo uramara amasegonda 10 nta muntu muhuje amaso, ndetse dushobora kuva hano hari uwo warebanye nawe bikarangira muhise muba inshuti. Bitandukanye n'uko mwaje mumeze, kuko hari uwaje mutaziranye. Bivuze ko abantu bahurira mu gikorwa runaka bikarangira babaye inshuti nyanshuti. Uyu munsi mureke twivugire urukundo rutuma umukobwa ava iwabo n'umuhungu agasiga iwabo, bakibanira ubuziraherezo. Turafata urugero rw'abantu bakundanye by'ukuri barabigaragaza, none uyu munsi twaba twaje kubashyigikira. Mu myaka 5 ishize kandi bagaragaje ubunyangamugayo mu rukundo rwabo budasanzwe. Mu mwaka wa 2015 n'uwa 2016, uwitwa Niyonsenga Henriette, uzwi ku izina rya Fiyete, wo mu karere ka Musanze, na Byiringiro Valentin, uyu bakunda kumwita Didier, nabo niko byabagendekeye. Bahura bwa mbere barebanye indoro idasanzwe, barebana indoro idasanzwe, bituma bubaka ikintu gikomeye gitumye nawe uba wicaye aho ngaho n'uwo nguwo muri kumwe nonaha. Nubwo aba bombi barushinze uyu munsi, hari byinshi bakoze byatumye bizerana. Hari n'igihe cyageze Satani arwanya urukundo rwabo, bigera n'aho umwe atizera undi. Muri uko kutizerana hari ikintu cyabaye. Umusore yagiye hanze y'igihugu, ariko kuko yari atunguwe n'urwo rugendo mu bihugu by'abaturanyi muri Uganda, umukobwa ntabwo yari abizi, kuko umuhungu yari atunguwe umukobwa amuhamagaye, bigenda uko nguko. Nimero muhamagaye iri hanze y'igihugu. 22 arakurwaho ku munota. Byumvikane ko uyu mukobwa yari amuhamagaye yumva amaze kugera hanze y'igihugu cy'abaturanyi. Umukobwa yararakaye cyane, ahita akuraho na telefone, atangira kumwikuramo buhoro buhoro. Umusore nawe akigera muri icyo gihugu yahise ahamagara ako kanya ngo amenyeshe umukobwa ko yatunguwe n'urugendo, yageze muri icyo gihugu cy'abaturanyi. Ariko nawe ntabwo byamuhiriye, ahubwo dore uko byagenze nawe. Amafaranga ari kuri konti yanyu ntahagije kugira ngo muhamagare. Mwongere amafaranga kuri konti yanyu. Mukiriya wacu, umuntu ushoboye kuboneka, mugerageze mu kanya. Byumvikane ko uyu muhungu, kubera urugendo yari yakoze agenda ahamagara abantu benshi, nta mafaranga yari asigaranye muri telefone ye. Yahise yihutira kugura amayinite kugira ngo avugishe uwo akunda. Le numéro composé est incorrect. Assurez-vous du numéro et réessayez. The number you've dialed is incorrect. Please check the number and dial again. Byumvikane ko nubwo yari amaze kugura amayinite, yarahamagaye asanga ntabwo nimero iriho. Umukobwa nawe uburakari bushize afungura telefoni ngo ahamagare uwo akunda, ariko nawe ntabwo byamuhiriye, nawe ni uko byagenze. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Please try again later. Mu by'ukuri, umwe yahamagaye undi iba composé, n'undi yahamagara undi ikaba composé, kandi buri wese nta n'umwe wari wabigizemo uruhare. Ariko ku ruhande rw'umwe akumva ko mugenzi we yakoze amakosa. Ariko telefone yaje gucamo, baravugana, babwirana ibyababayeho bose, basanga nta n'umwe uri mu makosa. Icyo bakoze, barasetse. Umukobwa kubera imbaraga nkeya yararize. Guhera ubwo ngubwo, Niyonsenga Henriette na Byiringiro Valentin twaje gushyigikira uyu munsi. Bakundana by'ukuri, ariko bizerana cyane kubera icyo kintu cyari kibaye. Ngewe uri kuvuga ibi ngibi, nawe uri kunyumva, hari ibibazo ugomba kwibaza, nanjye kandi uri kubyibaza. Ese uyu Fiyete aremera gusiga famille yamukundaga asange Valante? Kuki se agiye gusiga mama we? Aziyambaza nde? Barumuna be bo bizagenda bite? Valante, murumuna wawe Damuru wo musize he, ko nzi ko mwabanaga? Abarira mwese, nimuyihanagure mwicecekere, ahubwo murusheho kubasabira bazarwubake neza, bazabyare hungu na kobwa. Ikiganiro Sobanukirwa mwagiteguriwe nanjye Jean Damuru Byiringiro, ku bufatanye na Top on Beat Studio. Mukomeze kunogerwa na gahunda zacu.